Abasaga 30 b'urubyiruko ni bavuga ko bishyize hamwe ndetse ngo na nyir'ubutaka kaza kuba iki kibanza bagatangira gushyiramo ibikorwa by'igaraje aho ngo bakoraga nka cooperative yiswe ubumwe ni urayifu ngo ariko bakaza gutungurwa n'uko ubuyobozi bw'umurenge wa Gisozi bwaje kubasenyera mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere ibyo bafata nk'akarengane ndengakamere kuri ubu kino gihe amasezerano ayo dufitanye n'uyu mugabo nyiri hano na amasezerano iyo dufite amasezerano nyari mingingo y'imyaka ibiri ariko tuyishura amezi atandatu ubu twari tumaze hano amezi abiri mwakoraga ubuyobozi bw'umurenge bw'akarere cyangwa bw'ibanze bwabahaye cyangwa mbwa kibemera ko akora nk'igara babaduhaye ariko niyo nzira twari turimo kugishakisha nuko umurenge twagiyeyo batuhereka presidiri tugomba gucyamo kugira ngo dushake icyo cyangombwa n'ubu tuvugana nibyo bintu twari turimo turi kumwe n'umwavoka wacu nibyo yararimo kano kanya bano baze bahita batangira kudusenyera ubu niba turi urubyiruko turimo gukora kandi leta idusisikariza kuba twakorera hamwe igikorwa kimeze gutya hano atari umuntu ngewe ku giti cyanjye turishyira hamwe acu ni ukuba twahabwa umwanya n'umutekano w'ibintu by'abantu dufitemo hano tukaba twahabwa umutekano ibintu by'abantu bigacunga tukahabwa umwanya kuba twahava kandi na nyir'ubutaka akaba yadusubiza amafaranga ya meza ari kurengamo tutarakorera ngaruka ni nyinshi kubera ko turimo turahomba kandi ni ibintu bidutunguye tutigeze twitegura akaba ariyo mpamvu twifuzaga ko mwadukorera ubuvugizi uhereye none ahangaha kuko harimo ibintu byinshi byakangirika kandi bisaba amafaranga menshi turasaba kurenganurwa nk'abanyamuryango ubuyobozi bwigeze bubamenyesha ko bugiye kubasenyera ntabyo batumenyesheje nahamagaye n'ushinzwe umutekano muri uyu mudugudu ataramenya ikibazo mfite ntangiye kumubwira ngo twishyuye umutekano muri uyu mudugudu dukeneye umutekano turimo turabuzwa umutekano ahita ambwira ngo winsakuriza ngo mureke gutera ibintu by'akajagari mu mudugudu umuntu iyo ashoye imbaraga agira ngo ejo abeho neza noneho ukabona za mbaraga zawe bazishubije hasi kandi ariho waruteza amaramuko biba bikubayeho bibi cyane nta kwishima guhari ababyeyi batuyobora nk'abayobozi badufasha iki kugira ngo ibi bintu byacu kugira ngo byangirike gutya kandi ari cyo kintu bahora badushishikariza kugira ngo twishakemo ibisubizo ku ruhande rwabo bavuga ko batarwanya leta ndetse nabo batakwigomeka ngo ariko bari bari mu nzira zo gushaka ibyangombwa kugira ngo bakore bazwi ngo dore ko ari n'ihame ryiza rya leta cyangwa se ry'ubuyobozi risaba urubyiruko kwihangira imirimo ngo none kuri ubu abagera muri 30 bakaba bagiye gusubira mu buzima bwo mu muhanda twavuganye na nyir'ubutaka aduhereza tayitozi ziwe cyangwa ibyangombwa by'ubutaka urumva atwemeza ko hano hantu turi gukorera kuhemewe kuba twahakorera twemezanya yuko ko twajya mu nzego zisinzwe ibintu byo kuba baduhereza ibyangombwa tugateganya kuba dukorera hano cyangwa by'agateganyo tukaba dukorera hano arabitwemerera ko yabitugiramo nyuma yaho atubwira yuko ko ibintu turi gukora ngo ubutaka turi gukoreraho bitemewe gukoreraho kino gikorwa turemezanya ko tuba twagera gute twakora bino bikorwa hanyuma turatangira turubaka bino bintu ubu kino gihe amasezerano ayo dufitanye n'uyu mugabo nyiri hano na amasezerano iyo dufite amasezerano nyarimo ingingo y'imyaka ibiri ariko tuyishura amezi atandatu ubuyobozi bw'uyu murenge wa Gisozi buhakana ko ibi bikorwa byakorewe aha butabizi ngo kubera yuko nabo bagerageje kubabuza kugira ibikorwa bakora ngo ariko ibi ngibi bakabirengaho nkana ariyo mpamvu babasenyeye ari garaje nta byangombwa rifite ari abo bahakorera ntabwo twigeze tubona ibyo byangombwa byabo bya koperative ahubwo twebwe twari twababwiye ko bagana urwego rutanga ibyangombwa byo kubaka ari umujyi wa Kigali bakabaha ibyangombwa byo kubaka ndetse no gukora igaraje ibya koperative byo tubyumvisha uyu munsi ntabwo twari tuzi ko ari koperative ariko abaye ari na koperative ishaka kugira ibyangombwa hano ku murenge dufite umukozi usenga urya makoperative baza tukabagira inama n'uburyo babona ibyangombwa nabo bagakora mu buryo bwemewe n'amategeko ubuyobozi bw'umurenge bwabo niyo kubasaba ko bakagombye kwandikira ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bakabaha umurongo ngenderwaho ndetse bagakorera hamwe nka koperative kuko aricyo cyerekezo cy'iterambere ry'urubyiruko ariko ngo nanone ntabwo bashyigikira ko bakagombye gukora ibikorwa nk'ibi bitazwi n'ubuyobozi BTN TV mu murenge wa Gisozi mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.
Manzi David Kerry uvuga ko ngo yasigiwe umutungo na mama we umubyara uba mu gihugu cya Zambia, ngo gusa uyu mutungo akaba ari we wamufashaga kwiga cyane ko ubukode ari we babuhaga. Avuga ko yatunguwe no kujya kwishyuza amafaranga y'iyi nzu. Upangayi w'iyi nzu witwa Sebuturo Pierre akamubwira ko ngo iyi nzu iri muri Priyave, niko yazaniwe impapuro na Nshimiye Valerie uvuga ko we ngo yaguze iyi nzu. Andaza kize hano barangaye kise kutashye abandi bivuga ko cyitwa ibyo bivuga ndabuga cyane n'ati cyose cyane n'ubwari ariko ari nsinye ni amashirira kandi ajya kubaha amafaranga y'ishuri barangaye tuke mu gitondo zo kwitegura bigende baragenda nayo nditegura nyine nk'ibisanzwe nk'uko najyaga mbigenze mfata n'umuntu w'ubwari kuko iyo nzu niyo mama yari yaransigiye ngeze nyine nsanga nyine umupanga yahise ambwira ati ahubwo ugize amahirwe uraje tuvuga ati se gute aramubwira ati rero hano hari abantu ngo bace nk'iminsi nk'itatu ine bampaye priyave ubu binsobanura tubanye ngo bambwira ati nyuma y'ukwezi tariki nka 27 z'ukwa karindwi uzaba bavuyemo tuvuga ati se gute uzaba bavuyemo se banshakira undi mu bupanga arambwira ati wapi ahubwo ni abantu ngo iki ngo bamaze ngo kwiyandika ngo ibipapuro by'inzu ibintu nazi bicanga mu mutwe bavuga ati se buriya nzemerewe gukora icya leta kuko si turimo ideni 180,000 ikigo Sebuturo Pierre ukodesha iyi nzu we yatangarije BTN TV ko iyi nzu hari ibintu byinshi yari yaragiye ayishyiraho cyane ko hari hashize imyaka igera muri itatu akodesha iyi nzu amafaranga yose ayaha uyu mwana w'umuhungu cyane ko ari nawe yamufashaga kwiga nawe yatunguwe no kubona uyu Nshimiye amuzanira igihe ntarengwa cyo kuva muri iyi nzu noneho umudamu twari kodeshaga agira aza kugira urugendo ajya hanze asigira umwana we ambwira ko ari we mwana we wenyine agira ambwira ko umwana yiga iyi nzu igomba kumwishyura ishuri umwana akageza agafata amafaranga nk'uko busanzwe nta kibazo twigeze tugirana ni ukuvuga muri icyo gihe cyose kugeza ejo bundi muri umwaka wa 2022 mu kwa gatandatu nibwo nagiye kubona umuntu araje arambwira ngo ubu yarayiguze agomba kuba kugira ngo ayisohokaho ambwira se wayiguze gute ko njye ntabimenye arambwira ngo yarayiguze ngo ibyo ntabwo bindeba ndabona se ko nanjye hari n'ibintu nashyizeho kuko iyo umuntu wayigurishaga nambwiye ko nanjye nk'ubu urugi hari n'utundi n'amafaranga make make nagenda akamwohereza ari ku ruhande ngo ambwira tuzayabara nazi byose uyu Nshimiye Valerie uvugwa ko ari we waguze inzu ngo gusa akaba aterekana icyangombwa na kimwe cyerekana amasezerano y'ubugure ku murongo wa telefone twamusabye kuba yatwereka izi mpapuro yaguriyeho atubwira ko ngo ibi ngibi bidashoboka impapuro zose ziri ku muyobozi w'aka kagari ka Rwezamenyo ya mbere okay muri hehe noneho ngo nze mbarebe muzinyereke Oya nacyo njye nakwiyizira ngo gusanga aho uherereye nta kibazo Didier Richard ni umunyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Rwezamenyo ya mbere tumubaza koko niba izi mpapuro yarazihawe uyu Nshimiye we yavuze ko iby'impapuro nabyo azi cyane ko ngo nabo nta makuru yigeze abaha yababwiye ko ibi ngibi ngo bitabareba ngo cyane ko ngo hari aho afite azazerekanira ibyo yatubwiye turi kumwe ntakirezeho kuko yatubwiye ko hari ibyo atatubwira kuva ngo ibintu byaragiye mu nzego z'ubutabera Nirere Marie Rose ni umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Rwezamenyo we avuga ko niba nta mpapuro zerekana ko umugabo yaguze uyu mutungo ngo kwaba ari ukuvogera umutungo w'umuntu kandi bihanirwa n'amategeko agomba kuvogera umutungo we igihe cyose we atarawutangaho uburenganzira none kugura ntibwemewe none se munagiye iyo yagurishije rero ujya kwicarana na nyiri umutungo ntagaragare na nyiri kugura bagaragare uyu wa Mire Korodine uherereye mu gihugu cya Zambia we yabwiye BTN TV ko iby'ubu bugure nawe ngo ntabyo yigeze amenya gusa higeze kubaho ko bavugana n'uyu Nshimiye ko bazagura ngo uyu Nshimiye nyuma yo kumubwira ko ngo iyi nzu ye bagiye kuyinyuza mu muhanda ngo naho ngaho baherukanira ariko ibyo kugura byo ngo ntabyo azi
BTN TV yifuje kuvugisha ubuzi bw'akarere ka Nyarugenge. Inshuro zose twahamagaye Emmy Ngabo Nziza ntiyabashije kuba yatwitaba. Ubutumwa bugufi twamwoherereje nabwo ntiyabusubiza. Gusa mu gihe azagira icyo atangaza kuri iki kibazo, iyi nkuru tukaba tuzayigarukaho mu makuru yacu ataha. Njye ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.